watinze aho udakenewe Imana igushiraho ukenewe. Haleluya. Amen. Nje jambo kujyana naryo muri zimisi. Nusi ntushobora kuba hatinze. Hajya ngo watinze aho udakenewe. Yego. Imana igushiraho ukenewe. Nuko ngo ushaka kuba uri mu bantu batakwiyumvamo Imana igushyiremo bakwiyumvamo. Ushobora kuba uri gutinda aho abantu batagukunze. Yego. Ushobora kuba utinze ahantu udakenewe. Bivuze iki? Hari ahantu tuba ariko tukahaba tutahakenewe. Kandi hari aho dukize gute dukenewe. Hari ikantu sigaye nkunda muri misi kavuga ngo abafite ubushake nta bushobozi. Abafite ubushobozi nta bushake. Ariko aya magambo kuki oyamukanya amagambo y'ubwenge cyane. Mwakira ijambo ry'Imana. Imana bamugisha mu izina rya Yesu kandi Imana bishimire. Amen. Harutse gusenga. Imana irambwira ngo ningende mbwira abantu ngo barakokowe. Ndayibaza ngo kubera iki umbwiye ko abantu bakokowe? Irambwira ngo abantu benshi barahagaze ariko amashami n'amababi yabavuyeho. Ndayibaza se none bizagende gute? Irambwira ngo genda umbwirira abantu ngo bigira ubwoba igiti cyongeye gushibuka bundi bushasha. Amen. Aka gatambaro uje gukoza ku bantu bari kurira, uje gusubiza ibyifuzo byabo, ubagirire neza kandi udutabare mu izina rya Yesu. Amen. Ntabwo ujya ubeshya iyo usezeranye urasohoza. Ntabwo ujya ubeshya, ntabwo ujya ubeshya Mana, narabibonye iyo usezeranye urasohoza. Ntabwo ujya ubeshya. Ntabwo usezeranye umuntu inka ngo umuhe ihene, cyangwa umusezeranye imodoka nyuma umuhe igare. Ibyo bikorwa n'abana b'abantu batagira ubuntu, kandi wowe Mana yanjye wuzuye ubuntu. Ntabwo usezeranye umuntu inka ngo umuhe ihene, cyangwa umusezeranye imodoka nyuma umuhe igare. Ibyo bikorwa n'abana b'abantu batagira ubuntu, kandi wowe Mana yanjye wuzuye ubuntu. Shimwa. Yes, reka mbasuhuze abakunzi ba Concorde TV show aho merose mu Rwanda mu ntara enye ndetse no mu mujyi wa Kigali. Abari mu mahanga mwumva ikinyarwanda ndabasuhuje. Imana amahoro nibane namwe kandi bahe umugisha nk'ibisanzwe. Ndatuma Imana Concorde, reka ngushimire wakanze subscribe ukadushyigikira tukatukuye umuryango mugari. Nukuri n'iby'igiciro, n'iby'agaciro kuba turi kugenda tuba abantu benshi. Reka ngusabe nawe ugiye kubona iki kiganiro bwa mbere ukagikunda uyikandeho. Yego. Nanjye nabasezeranije yuko nta mpamvu yo kubicisha urungu, niyo mpamvu naje kwirebera umukozi w'Imana, umwana w'Imana, Mutuyimana Jean Claude niwe uri imbere ya kamera. Yaduhaye ikaze we mu rugo, nanjye muhaye ikaze kuri Concorde TV show. Reka musabe abasuhuze. Yego, ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo. Amahoro y'Imana abane namwe kandi nari nkubwenga aho watinze aho udakenewe Imana igushiraho ukenewe mu izina rya Yesu. Aho watinze bidakenewe Imana igushyiraho ukenewe mu izina rya Yesu. Amen. Reka tugusabe dutangirize n'isengero. Imana mu izina rya Yesu tugushimiye kuri mwiza, kandi icyo tugukundira ntiwita ku magambo abantu bavuga, ntiwita data wa twese aho tuvuka, ntiwita ku mashuri, ntiwita ku nzobe nanga sibikara, ahubwo icyo witaho data wa twese nyagora ku ngoma ni ijambo avuganye natwe. Turi muri iki kiganiro ngo inubane natwe udushigikire kandi imbaraga zawe zidushigikire, uvugane natwe. Ya maso areba kure ari yuduha amatwi yumva uyaduhe, maze umuntu wese ujye kurikira iki kiganiro ahure nawe, kuko uri Imana ishoboye byose kandi kabutabara ugashigikira abantu bawe. Ndakwinjiza kugira ngo uhereye kano kanya, uhereye uyu mwanya, abantu benshi dutinze aho tudakenewe. Data nyagora ku ngoma, nyiribe nyagora ku ngoma, twicara aho dukenewe nanga se dushirwaho dukenewe kugira ngo izina ryawe rishimwe. Hagarara kuri twe kandi buri muntu wese umwito nanje mpagarareho, mpa mwuka wera nyobore mu izina rya Yesu. Amen. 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 Subiramo kakana. ashaka nsubiremo akahe ngo aho dukenewe nibiki watinze aho udakenewe Yego. Imana igushiraho ukenewe
haleluya amen. Iryo jambo riri kujyana naryo muri izi minsi. Nusi ntushobora kuba uhatinze hajya ngo watinze aho udakenewe. Yego Imana igushiraho ukenewe. Nuko ngo ushaka kuba uri mu bantu batakwiyumvamo, Imana igushyire mu bakwiyumvamo. Ushobora kuba uri gutinda aho abantu batagukunze. Yego ushobora kuba utinze ahantu udakenewe. Bivuze iki? Hari ahantu tuba ariko tukahaba tutahakenewe, kandi hari aho dukize gute dukenewe. Yego sibyo? Rero Imana igukura ahantu uri udakenewe. Hari igihe gubana muri society ukayibamo nta mumaro. Yego rimwe na rimwe ufite icyo kubaha, ufite n'icyo kubakorera, sibyo? Ariko bo ntibashaka kugira ngo ugikore. Hari impano zapfukiranyijwe, hari amahirwe yawe yapfuye kubera kutinza aho ugize gute udakenewe. Ariko nugira aho ukenewe, ya mahirwe uzayakoresha bigire gute bikunde. Urugero ushaka kuba uri kuvuga ubutumwa ahantu runaka, abo bantu bakaba batakumva, batanagushaka. Imana ikuvanemo rero ikujana aho bagushaka. Reka dufate nko ku muyobozi w'ikanisa, akaba yoboye ikanisa runaka cya pasiteri, twivugira pasiteri, akaba yoboye ahantu runaka, urumva batamwiyumvamo, kandi hari aho bamushaka. Yego rero Imana imwimure, ikwimura aho udakenewe, igushiraho ukenewe. Yego yapanga ati dufite umushyitsi reka dushaka izi impano, bati pfupfuyaho, bati wiyimbe. Yapanga ati reka dukore dusane. Yego batujyana ibitureba ku rusengero, ukabona wapi. Ariko wibuke ko bya bindi arimo kuvuga, hari ikantu usigaye nkunda muri iyi minsi kavuga ngo abafite ubushake nta bushobozi, abafite ubushobozi nta bushake. Ariko aya magambo kuki wayamukanya amagambo y'ubwenge cyane. Abafite ubushake nta bushobozi, abafite ubushobozi nta bushake. Nanjye reka nongereho, yego, abafite ibyo kugaburira abana bamwe babaye ingumba ntibabyaye. Yego, abafite abana babuze ibyo kurya. Imana itabare. Nukuri Imana itabare. Imana itabare, sibyo? Igukuraho udakenewe, igushiraho ukenewe. Nukuri. Yego, bano bantu bafite ibiryo nibyo, sibyo? Ariko babuze abo babigaburira. Noneho twebwe, sibyo, tufite abo kubigaburira ntabyo. Wabyumvishije? Bivuze ngo rero hari aho dutinze tudakenewe, kandi hari aho dukenewe twakagombye kuba turi. Rero Imana idukuraho tudakenewe, idushire aho dukenewe. Abafite ubushobozi nta bushake, ariko abafite ubushake babuze ubushobozi. Umuntu akaba afite ubushake bwo gufasha, afite ubushake bwo gukora, ariko akabura icyo akora. Wabyumvise? Yego. Wabyumvise? Abantu bakaba bafite ubushobozi ariko ukaba ntacyo bamaze. Ibyo bintu rero bitinze mu biganza byabo. Yego, kandi badashobora kubikoresha. Hari ababikeneye bashoboye kubikoresha. Yego. Wabyumvise? Dutinze aho tudakenewe, kandi hari abadukenewe. Abafite ubushake nta bushobozi bafite, abafite ubushobozi nta bushake bafite. Yego. Ejo ndari umumama wampamagaye ambwira ati njye ndeba ingendo ukora. Yego. Nkumva nakagombye no kugutegera. Yego. Atari ku bushobozi ntabwo pe. Umva ko kantu yashizemo. Nabonye ubushake ufite. Buriya nawe nyine ubaye nk'umuntu nyine mfite umumama. Reka mvuge izina rimwe niho abantu batarambita bamwumva wese. Yego. Ndavuga rimwe. Yitwa Dative. Ndamusuhuje. Turi kumwe no mu bihe byiza byo gusenga, kuko groupe yanjye turi mu bihe by'amasengesho y'imisi 2 twatangiye uyu munsi. Bura kuva saa 9 ntabwo nigeze mfunga amaso. Ubonye ko mvuye kuri Zoom, gusanze uri kuri Zoom ndicara ndavuma. Nimva hano ndayisubiraho. Yego. Uwo mu mama ndamukunda cyane, akora akazi ko mu rugo. Ahembwa 40,000. Afite abana 2. Nta mugabo afite. Arakora, sibyo? Nimugoroba agataha. Ubwo muri ga 40 ntumbaze inzabagamo ngo ni yangaye. Ariko natunguwe nuko iyo bamuhembye ku itariki 28. Yego. Telefone yanjye ashyiragaho 4,000. Mani muha umugisha Dative nukuri. Ntabwo noneho niyo hari ukuntu umuntu yibeshaga akaba arastatinze, kumva bese agahinda. Direct ako kanya ahitaga mbaza ubaye iki? Bikugendekeye bite ntacu. Ngo uri hese ndi mu rugo. Ngo sawa, ngo ngahaguruka ugende ngo nkohereje agafanta 1,000 ngo gende unywe icyayi. 1,000. Kahita mpaguruka. Yego. Wabyumvishije? Bivuze ngo
afite ububasha, afite ubushake, ubushobozi sibyo, ariko ubushobozi ni buke, nta na buke, ubwo si ubwo nibwo. Oya burahari pe. Oya ubwo bushobozi njyewe nkurikije akazi akora, nkurikije n'abana afite, ntabwo urumva neza, ariko afite ubushake, ariko nta bushobozi agize gute afite. Ubushobozi afite buke. Abyumvishije rero uwamuha byibuze akamuhereza ubushobozi, urumva yakora ibintu bikomeye. Niba kugwira fanta imwe yego yakugwira ikese, ubushobozi bwiyongera n'abana bagasomaho. Wabyumvishije rero, Imana igukuraho udakenewe igushiraho ukenewe. Imana iguhereza iki ufite ubushake ariko nta bushobozi, Imana ikumbera ubushobozi. Ubuhuza na bwa bushake, ariko nkoro wari wahura n'umuntu ufite ubushake n'ubushobozi. Shawa umuntu abameze neza. Umuntu ufite ubushake n'iki n'ubushobozi kabisa. Wabyumvise? Wari wabona umuntu gakubwira ati umva ndabakeneye mu rugo nk'abanyamasengesho, sibyo? Eka dufata urugero ari uw'i Kigali, muratega mugere Nyabugogo, waba uri ku mazi ati sinone Nyabugogo nituhagera umuntu azatega moto imugeza he, tuza uzambwira isaha uhagurukiye Musanze, menya igihe uragera Nyabugogo, ibindi ntibikureba. Urumva ukava muri kwasiteri imodoka iparitse hariya bagushyiramo ukagenda ugahita ugera Kimironko, niho mfashe urugero. Urumva abantu ba Kimironko ati rero ntabwo mwiyirije, turasenga ariko tutiyirije, tubanze turye. Ukazenguruka bifu ukareba utaha, fata indazi, mfate keke, fata umugati, fata icyayi, uretse gato, fata icyayi cy'amata, mfata African tea, fate mukaro, fate jinja, fata iki, urumva utumye nsonza. Ngo mwarangiza gusenga ati bakozi b'Imana muratashye, umudamu n'abana basigaye mu rugo, muze gufata kira icyura mushyira. Nigeze mfata urugendo rumwe, urumva uwo muntu afite ububasha, afite n'ubushobozi. Nigeze nkora urugendo rumwe, umuntu arambwira ati uzaza inaha Kampala. Ndabwira nta kibazo, ngiye sintago njya mpakana, kiretse iyo nta mwanya mfite. Ndabwira okay, umurimo w'Imana no w'Imana. Ndabwira ntizaza nta kibazo. Abarampamagaye ari nimugoroba arambaza ati none uraza? Tindaza ntariko mvuga ntangira kuzana iki ibya ariko. Ahita ambwira ati yo ariko ni yiki, ati ariko ni yiki, ati tuza, ati ahubwo we hejo uzaza niyo kumanywa, uzaza niyo nijoro, uzaza niyo nijoro. Bwarakiye mu gitara ati gahunda imeze ite, nyamara ndenda kugira gute, ndenda kuza. Ati baza makuru y'ibasi ukuri gukatisha, ndabaza bati ngaho ni imitware enye, urumva? Ndabwira nti nenye kuri 5, kandi koko bari banambwiye enye, nta nubwo bari bambwiye 5, ariko nese mbwira nti nenye kuri ngahe, kuri 5. Bitewe n'ibasi uragira gute, uragendamo. Ndangije kuko aburiya basi ntabwo zihuzaga ibiciro, hari VIP, hari izisanzwe. Ndabwira okay, ni VIP ni 5, ahandi nenye. Ati sawa. Ati kuva mu rugo n'amaguru kugera ku mupaka, ngo mukumugana ndatega kandi bagendaga n'iki n'amaguru. Ati si nta moto zihaba ntizirahari. Ati sawa, ntabwo mukozi w'Imana ntabwo ugomba kugera n'iki n'amaguru. Mbona ajya kubona amafaranga agomba kuntwara, nagagomba kungezayo, sibyo iwe mu mbuga. Kandi ubwo twari twabibaza byose, mbona nshiriho amafaranga ishiringi zinganye n'ibihumbi 30. Kandi kuva hano kugira ngo handagireyo ndakoresha 30. Abandi buriya wasanga aciyemo aguhaye niyo kuzakugarura n'izangaruro, sibyo? Ndanatinya yemwe, ndanatinya no kuyasiga avance. None mu gihe ngibitekereza, ahita ambwira ati n'abana bagomba gusigara bari kugira gute, bari kurya. Uwo muntu Wabyumvishe? Abandi bagomba gusigara bari kurya. Urumva ati ndabizi ko uramenye utazagera hano nakuzanira umuntu ngo umusenyere, ukwibuka ko mu rugo batagize gute, batari. Ntabwo nkeneye ko umugore azaguhamagara uri nahanga. Wabyumvishije? Arongera nkubitira n'ubundi bitwa 10 hinganye 40. Ndangije ndahise nanje niyaranda abandi umugore ushobora kuyamusikira, nanga nanje nkagira ubusambo. Kamufitemo magaza umumotari rwantwara, azazanye n'agafuka kiki kumucira ikidabo. Asambagara agafuka ka 33. Ndamuhe igihumbi, nkamuhana ikira kanyiza hehe ku mupaka. Imana ishimwe, nakoze urugendo ndumaza y'icumweru, umugore atampamaga cyetse kumbwira ngo umeze ute, akambashije ngabana ngo byagenze, kandi ngiye kugaruka ko nkoro. Yaragiye amba kawunga kiro 10 ko arafite iduka, sibyo? Ankubita amashimbo, hari amashimbo kameze nk'amajeri, ngabaga ari kivuvu dushima tukuru batwitaga kandi ankubita nk'ibiro 40, ankubita nk'ibiro 15 by'ibishimbo. Wabyumvishije? Arangije ankubita imyumbati, urumva neza? Arangije arambwira ati mukozi w'Imana ngaho genda, ankubita amavuta y'inka.
urumva rukuntu bayakarangaga bo indahati mukozi matutira amavuta y'iki y'inka yo guteka angwita amavuta y'inka yo guteka ndayafite hano urumva nyeraga abarwayi bakaja kuyisi kuko twari tubimenyereye urumva ndangije angwita amavuta y'inka arangije arambwira ati mukozi w'Imana ngaho ugenda iki amahora nkubita mu modoka ye ankura aho twari tugiye ku basi nta n'igihumbi yarambaye mu ntoki kandi sawa kandi shimwe tuko biri kose izo ndatega zikambara zikangiza gisoro zo ngize gute nzibitse yego ndikubwira ubushobozi ni ikintu ubushake yego ubushobozi n'ubushake twajya kugera Kampala nsanga basi yanyumira atsimbuye n'abandi dorira ati wi papa amafaranga nayaje ndahita nkujana handi utegugire gute ugende kandi bwije ndiko nta basi ragira gute ndibubone naragiye turagenda hari ahantu rero haba zina mu modoka z'abakera rugendo hari imodoka z'abakera rugendo kuva Kampala yagendaga amasaha 5 kugera Gisoro yego tube turagiye turahageze dusangira abagenzi babiri nanje abankubisemo bamucisha iringi bitavuga ndi zarashize sazindi wampaye Etsikanye mitwara ibintu. Yewe none si ndikuba guca 13. Imitwara 13 kandi gisiganye mitwara ibintu. Ate saho ubwo mukozi amafaranga uranye nyaguhaye ngo yagurira abantu ibiryo. Warayazanye. Tora ahubwo mbona agiye kunkubita. Yego. Ntabwo ndi none si mukozi w'Imana none ati icara mu modoka. Yego. Ibintu babishiramo. Wabyumvishe nagiye kubona mbona arazibaze rwose. Imitwara myiza 30. Harabara twitara dutaratu ubu kano kanya harimo 120 yego aramereje ati ngaho mukozi ugenda iki ugenda amahoro ico cimi Imana si ico ngico suko nariye n'ubushobozi n'ubushake nshatse kuvugaho kandi cimi nshimi Imana nuko navuyeyo yari afite impuka ahantu bacukura ngo mugorudi yari yaranze yego nakunda urumva bita bikunda itafatisha n'ikinombe yari afite ikinombe bacukuramo zahamu byaranze bita binakunda kibohoza mwizina cyane binakunda urumva nubu bari kumbwira bati mu kwa karindwi turagukeneye kabisa nundi kwitegura urugendo rwo kuja mu kwa karindwi ariko cyane arega hari n'igihe tugomba kuja dufata abakunzi bacu bakora World Show tukagendana nabo tukabereka ko ibyo tubamo n'ingendo tukazikora tukabibereka rero Imana kumfashirize wo nkurikiye wabura umugabo wabura umukobwa wabura umusore wabura umuki aho werere mu gihugu cyaricyo cyose nabasuhuje abantu banje bari muri Canada abantu banje bari muri Amerika none bagiye kubasuhuza mana we muhumure ndabakunda iravi suhuza ntago ndakwishyuza ndabasuhuje abantu bari mu Burundi abanyarwanda tubana Imana bahumugisha mu izina ubu ndahari yego ubu ndahari noneho nabo bandi bampamagaraga bakagira gute bakambura ubundi steady kabisa kubwira Imana ngo ubushobozi n'ubushake nibutange ubu ndasigaye nicare abantu dukora umurimo w'iki arega hari ukuntu abantu bavuga ngo dufite akazi wabyumvise mu gitondo kare bakabyuka bakanywa icyayi bagakaraba bakagenda kwicara mu biro kuki twebwe abakozi b'Imana Imana ifite ubushake n'amafaranga n'ubushobozi byose Imana yabifite nabo tugomba gukaraba mu gitondo tukanywa icyayi twasuza kunywa icyayi tukicara hari tugasengera abantu twamara kubasengera tukagenda tukaja mu bindi bintu Imana igomba nukuri ko Imana ngo nta nubwo ari n'urwenya sindi no kukubesha nabo tubana amaso baranze ngewe ndasenga nkabwira Imana nte wa Mana we pereza ubushobozi umugore wanje yicare muri business yego nanje nsengera abantu cyane kabisa nze nsoza gusenga saa 3 saa 4 gusengera abantu yego niba ndatanga ikiganiro ngitambutse ko arema bashobe kungeraho amaso kumaso nicara kuri kamera kwa World TV ntambutse ibyo ntambutse ninsoza ngende nkusanya amafaranga umugore yacuruje ngi Musanze ngende murangurira iki ibintu nze mudepere hehe hari nongere nze nsengera abantu wabyumvise rero Imana yo mwijuru mutuye mu bantu nanjye batinzaho ndakenewe ndimo yego tuvaho tudakenewe tujaho dukenewe haleluya amen umpariko tugira n'ijambo ry'Imana yaduteguriye yego bacari kumwe ndigufasha Imana yo mwishu rero iguhereza umugisha ko nkoro nari ngukumbuye nanjye ndetse n'abakunzi bacu twari tubakumbuye twaherukanaga kera haraciyemo agahe ariko Imana dushigikire nakuzana ijambo rivuga ngo watinza udakenewe Imana kwimurira aho ugeze gute aho ukenewe kandi abafite ubushake nta bushobozi abafite ubushobozi nta bushake tugiye gusoma ijambo ry'Imana tutaribuze gutindamo mu itangiriro 21 17 na 18 na 19 itangiriro 21 ibi murongo 17 ndetse no 18 na 19 ni mirongo tutaratindamo Kristo abane natwe umva icyo Imana yantumye kukubwira yego soma izina rya Yesu 18 17 yego Imana yumva ijwi ry'uwo muhungu
marayika w'Imana ari mu ijuru, marayika w'Imana ari mu ijuru ahamagara Hagari aramubaza ati, ubaye ute ni Hagari? iki gitumye usakuza? Witinya kuko Imana yumviye ijwi ry'uwo muhungu ahari. dushaka twareka no gusoma, dushaka twarekeraho, Dusome. dushaka twarekeraho. Umaze igihe watinze ahantu udakenewe, ahantu uri ntabwo ukenewe, urahatinze ntabwo ukenewe, ariko humura, ijwi ryawe Imana iraryumvise. Ni ukubera ko Imana yavuze ngo ijwi ry'uwo muhungu rirumvikanye. Hari n'abandi bahungu bari gutaka, hari n'abagabo bari gutaka, umva, hari n'abagore bari gutaka, hari n'abakobwa bari gutaka, ariko ijwi ryawe Imana igize gute? Iraryumvise. Iri zina rya Hagayi rikureho, shiraho iryawe Konkorode, shiraho iryawe Rufonsina, shiraho iryawe yewe w'amahoro, yewe nawe n'abandi ba petite bane ba Mutesi ba Wase, nabo nayo nshoboye kwatura. Shiraho izina ryawe, vana hirya Hagari. Imana yumvise gusenga kwawe, wicika intege, humura. Soma. Haguruka, Byutsa umuhungu umufate mu maboko, byutsa umuhungu umufate mu maboko, kuko nzamuhindura ubwoko bukomeye. Imana imuhumura amaso. Imana irangije ngo imuhumure ikirata, watinze aho udakenewe kuko uhumye amaso. Abona iriba. Konkoro urampa bibiri utangiye kwirukanka. Imana itugirire neza, duhanurane mu izina rya Yesu. Amen. Watinze aho udakenewe kubera ko amaso yawe arahumye. Uyu munsi Imana ikudestabile elazinima, iguhumura amaso yawe abashe guheza. Ayiwe, mu mudugudu ntabwo ukenewe, mu kagari ntukenewe, ariko humura mu murenge urakenewe. Amen. Hari aho bagukeneye. Maze igihe mbwira abantu iri jambo, nkababwira ngo iyi bishingwe, iyo abantu bari gurura ibishingwe baba bari kuvuga batiziriye ibyanda, ariko ihinga ryageze, ya myanda bashaka kuyifumbiza iki? Imyaka. Natwe turabahinzi. Namwe mutuye mu mujyi mubitekereze, iyo umwana ubaye mwinshi mukusanya ahantu abashinzwe kubitwara bakaza bakabitwara, ariko ubwe ngiyo igihe cy'ihinga kigeze, ya myanda barayitunganya, hari aho iyerekeza kaja gushirwa mu mirima. Mana tugire neza, nawe humuka amaso. Mana iguhumuye amaso, iravuze ngo igufashe akaboko, haguruka, hari icyo ishaka gukora. Soma. Aragenda avoma amazi yuzuye yamvumba. Arakantu watarutse ku nkoro. Imana imuhumura amaso, abona iriba. Urakoze cyane, ako kantu wari ukanyibye. Oya nahasomye ahubwo kwa kundumbwira. Imana ishimwe. Imana imuhumura amaso, ngo imuhumuye amaso abona iriba. Iryo riba rero nawe urari guhumuye amaso, hari iriba utaruzi, hari ibyo utaruzi, hari ibyari bihishwe. Umva yemu ko birahari, umva yemu mama birahari, hari ibyari bihishwe. Imana iguhumuye amaso, kandi mu guhumura amaso no mu kugira ngo igire ikikwereka, hari iriba rishasha Imana ifukuye. Irya mbere bararitobye, umva itangazo, irya mbere bararitobye, irya kabiri bararitobye, iriba rya gatatu Imana igufukuriye, nta muntu uzaritoba. Amen. Umva yemu bye, nta muntu uzaritoba. Vayemo ko nta muntu uzaritoba. Elasi, nta muntu uzagutobera iriba, kubera ko ari iriba Imana iguhaye. Hongeraho kandi, aragenda avoma amazi yuzuye yamvumba. Soma. Ayaramiza umuhungu we. Umva, hari ibyo Imana ikoze. Imana ikongeye kuza kukwitaho, Imana yongeye kuza kubana nawe. Imana iravuze ngo ongera unywe, nubwo watinze aho udakenewe, ongera unywe. Amen. Ongera unywe, watinze aho udakenewe, ariko ongera unywe, kuko Imana ifunguye iriba rishasha ku buzima bwawe. Imana itugire neza. Imana ibana n'uwo muhungu arakura. Atura mu butayu, abo murashi mu izina rya Yesu. Imana ibamugisha mu izina rya Yesu. Reka dusubire ruguru gake, duhere hejuru. Uyu mugabo witwa Aburahamu na Sara babanye batabyara, barakura barasaza. Munsi umwe Sara rero abyitegereje, abona ibintu bye biri kwanga. Hamagara umugabo aramubwira ati, umva ye mugabo, ngwino hano nkubwire. Mugabo amugeze imbere aramubwira ati, rero ndi kubona ibyacu byaranze, ndashaka kugira ngo aho bigeze uryamane n'umuja mubyarane umwana, uwo mwana azazungura ibyacu. Aburahamu kuko ari Imana, kuko ari umugore wari ubibwiye, Aburahamu arabyumva, aragenda arabikora, koko abyara umwana, amubyarana n'umuja we. Bamaze kubyara babyara umwana w'umuhungu. Umwana w'umuhungu aho yarari
arabaho ngaho. Umunsi umwe Imana itungura Sara ngo irangije imuhereza gusama, arabyara nawe. Ngo abyaye Sara arangije aragenda afata wa mwana ngo abwira nyina, abwira Sara amubwira ati ndakwingize wa mugabo we, igihe kirageze kugira ngo usende uyu mwana na nyina bagende. Imana itugire neza. Ngo ariko Imana iza kubwira ibanga rikomeye Aburahamu, iramubwira ngo iby'umugore ari bukubwira ugire gute ubyumve. Imana itugirire neza. Amen. Ngo Aburahamu aragenda, ngo destapi ari Yesu ndafashijwe. Ngo Aburahamu aragenda, ngo ageze imbere y'umuja n'umwana, ngo afata amazi, amaze gufata amazi n'agatsima gake, niko ijambo ry'Imana rivuga ruguru. Ngo arangije arabifata aramubwira ati ngaho mugende. Umva rero kankubwire, nawe warasenzwe, warirukanywe, warajugunywe, umaze kujugunywa bagenda nta mpamba. Bari bazi ko ibyawe birangiye, bari bazi ko ibyawe birangiye, mu butayu barakujugunya. Nubwo amazi yagushiranye, nubwo n'umutima wagushiranye, amasengesho maze igihe uri gusenga Imana yarayumvise wa mubyeyi we. Abanyarwanda Imana yarabyumvise, abantu mwese bari hanze mwese Imana yarabyumvise, amasengesho mwasenze Imana yarayumvise. Dela eba desta, Imana yarayumvise. Ifuku iriba rishasha etosika ya zenema hetos, Imana ifuku iriba rishasha, Imana ifuku iriba rishasha. Muhumbure, hari icyo Yesu aje gukora. Imana tugire neza, mwakira ijambo ry'Imana. Imana bamugisha mu izina rya Yesu kandi Imana ibishimire. Amen. Harutse gusenga, Imana irambwira ngo ningende mbwira abantu ngo barakokowe. Ndayibaza ngo kubera iki umbwiye ko abantu bakokowe? Irambwira ngo abantu benshi barahagaze ariko amashami n'amababi yabavuyeho. Ndayibaza se none bizagende gute? Irambwira ngo genda umbwirire abantu ngo bigira ubwoba, igiti cyongeye gushibuka bundi bushasha. Amen. Ndayibaza ngo none se nyuma yo gushibuka bizagenda gute? Inyereka inyanja nini cyane, yari ingezi ikomeye cyane, kandi ingezi nini, mbese ubwo nimvuga gukomera nabo mvuze gukomera kwayo ubunini ari ngari cyane. Mbona abantu bayirimo ariko mbona na amaboko gusa, imitwe yamaze kugira gute kurohama. Imana irambwira ngo genda urafata umuntu kuba kuramukuramo. Imana irangije irambwira ngo nimbabwire ngo yongeye kurohamura abantu bari baramaze kurohama. Hari abantu benshi bamaze kurohama, abantu benshi bamaze kugenda, abantu bose bamaze kubura icyerekezo. Ariko Imana arambwiye ngo nze mbabwire ngo yongeye kuza kubakura mu nyanja mwarohamyemo. Niko Yera yavuze. Nagiye kubona mbona abantu benshi, mbona abantu bambaye nk'ababikira. Urareba ukuntu ababikira bambara, n'abayisilamu bitandiriye. Mbona abantu bose bameze nk'ababikira n'abayisilamu. Nagera mu nsengero zaba amacaci, zaba amakiriziya, zaba imisikiti, mbona abantu bose bameze bazima. Ndabaza kubera iki twivanze. Ijwi rirambwira ngo mu mugeni wanje nta kwivanga kuzagira gute kuzabamo. Ndayibaza ngo none kubera iki abantu b'abayisilamu akamenya gaturika bamakaba bapenda kabama bakiye amacaci menshi cyane. Yari mu stade nyine nini cyane. Irambwira ngo deba bari bose uri kubareba ngo nubwo bose bamaze kwivanga kuri njyewe ndimo gutoranya. Niyo mpamvu aba bose nabatoranyije nabahurije muri stade ngo ndi gutoranya kandi amadini yose agomba kwitaba. Numva ijwi rirambwiye ngo ninze ntangariza abanyarwanda n'isi yose ngo mbabwire ngo Uwiteka yarangije gutoranya insengero, Imana ije gushira ku rufunguzo rwo gukingura. Amen. Ndayibaza kubera iki none wabanje kubaho. Irambwira ngo iramanutse, irakinguye, yaba mu Isilamu, yaba mu Banyagatulika, yaba mu Anglikani, yaba amacaci na madeperi. Imana yarayo mu ijuru igarutse gushira urufunguzo rwayo mu ngufuri kugira ngo ikingure byari bigize gute, ibyari bifunze, ngo kubera ko imaze gutoranya. Amen. Ndakomeza ndareba, nagiye kubona mbona abapastori benshi bano bambara inkoba. Yego uziko na padiri bajya bazambara. Mbona abapastori benshi bambaye inkoba, mbona benshi bari kuziseseka yo guca, bari kuzihisha bakazijanayo. Mbona abantu beze bakatiye mu tubare, mbona abandi. Irambwira ngo umva nyuma yuko amaze gucagura ngo ndebera hari ahirya. Mbona abantu bari kuja mu tubare, mbona abandi bari kuja hirya no hino, mbona abandi inkoba bari kuzihisha, mbona abandi imisara bari kuzikurayo, mbona abandi bari gukura mu mashapure. Numva ijwi irambwiye ngo dore abanje nyine namaze kubacagura, bariya nabamaze kugenda, ngo wibitaho ngo ngakomezanya urugendo nabariye. Turakomeza, mbona tugeze ku giti cyitwa umuyembe. Umuyembe urawubona? Hago umuyembe uwuzi? Bana mfasha. Ni igiti cy'umuyembe. Ariko izi voka urazibana za projet zitera zintoya. Niko umuyembe ubuteye, uterera hasi, ariko ukaba ari ikintu kirumbaraye kinini cyane kigari. Mbona tukigezeho, numva ijwi rambwiye ngo bariya ntabawuryaho. Yego ngo iki gice giti mbahaye gusoromaho. Numva ijwi rambwiye ngo nyuma yibi hagiye kuba ikintu citwa gusenga.
mbona abantu bari gusoroma, mbona abantu bari kurya, numva ijwi rirambwiye ngo Imana yo mu ijuru itanze ikintu cyitwa ububyutse mu gusenga. Hagiye kuba ibitaramo byo gusenga, yego, hagiye kuba ivugabutumwa rikomeye. Abantu benshi bagiye gusenga, abantu benshi bagiye gusubizwa, kandi mu barasubizwa mbere ndimo. Niba utarimo bikureba, mwagiye kubona marayika aramanuye, abamarayika barazitira uruzitiro rugize gute, rukomeye. Imana ifukuye irindi riba mu izina rya Yesu, amen. Watinze aho udakenewe, Imana igushita aho ukenewe. Imana ihumugishe mu izina rya Yesu, amen. Amen. Mukozi w'Imana, Imana iguha umugisha. Eka tugusabe utange nimero cyane cyane yo kuri WhatsApp, kugira ngo uwakwifuza ko mwasengana. Ugira ibihe byinshi uri kuri Zoom uri gusengera abantu, yego, umuntu azajya kwandikira umuhe linki, ubundi aze kujoyininga, ibindi urabasobanurira amasaha. Yego, murakoze cyane. Nimero yanjye ni 078 21 38 132. Subiremo, ni 078 21 38 132. Iba WhatsApp wanyandikira. Impamvu nakoze Zoom yo gusengeraho nuko abantu benshi bari benshi cyane kubasengera birangora, bituma abantu bose akeneye kunyumva. Bingoye rero mbahuriza kuri Zoom, nategukaga saa 1 z'umugoroba kageza saa 4, n'ubundi abantu batatu mbanye nabo. Ariko ubu kuri Zoom ndi kuyitangira saa 2, saa 6 zuzuye z'umuzijoro, tukaba tugishiditse kandi abantu bose bikagenda neza. Rero nyandikira, dutangira saa 1 z'umugoroba tukageza zo mu Rwanda ni saa 1 zo mu Rwanda za nimugoroba, saa 2 tukageza saa 6, tuba duteranye kuri Zoom z'ijoro. Yego, ubwo nawe ni bitane igihugu cyawe urimo mu mwaka byaramwe, urahita managinga uhuze n'amasaha yo mu Rwanda, uhita umenya ngo njewe naboneka sangahe. Yego, rero nyandikira WhatsApp tubane mu masengesho rwose, nta kibazo. Ukeneye ko dusengana anyandikire WhatsApp, turahari kugira ngo dufatanye isengesho. Nayo masaha dusengeraho, Imana ibaha umugisha. Yego, reka dusoreze n'isengesho kuko twanatangiye dusenga. Mu gihe cyo gusenga, amasengesho yacu agera kure cyane, atambuka n'inyenyeri. Umutima umuntu ujya imbere y'Imana, ugakomanga urugi ushaka kureba Imana. Turagushimiye Uwiteka kugira neza abanye natwe muri iki kiganiro. Hezo desta sire bonevo, utugiriye neza, sina ryawe nirishimwe. Ngaho rero hahereza umugisha buri muntu wese warudukurikiye, kandi umwiteho, umukura hadakenewe umushira hakenewe, ufite ubushake umuhe n'ubushobozi kugira ngo izina ryawe rishimwe. Bana natwe rero, ufite ubushobozi nawe umuhe ubushake, maze umunsi tutazi tuzarebe kuri kiriya giti tugisorome, kandi twese turye kuri ziriya mbuto. Urakoze bana natwe, kandi duhana umugisha nawe. Urakoze. Aka gatambaro uje gukoza ku bantu bari kurira, uje gusubiza ibyifuzo byabo, ubagirire neza kandi udutabare mu izina rya Yesu, amen. Amen. Imana ibahe umugisha. Amen.